Njye ndakubaza, ni gute ushutse nkafata mbere, wafata bwa kabiri ugafata ikibwana? Njye nango hano harimo akagambane, ntabwo nakemera njyewe. Akagambane ka gute? Ni gute rero? Wowe wariye? So wanyweyeho? Nanyweyeho nyine. Ko natakuburanyije? Kurobye bwa No kuroba, uroba bwa mbere kuko ari wowe buriye. Ndobye iki cy'umutima? Njye rondebye ikibwana. Tugurane rero, ufate iki ngiki. Gute kandi aricyo narobye? Iki nicyo kijya, uri kumva? Kandi kikajyana. Kandi wariye, uraroba, nindangiza ngo tugurane, turagurana iki? Ari wowe washutse ngo ndobe mbere. Kina dukine. Nyine dukina rero, wawe washutse. Nagushutse Icyo gute? kindi iyo bwana rero mite nyiki. Urayirisha iki ko na karita ijya bwana? Aka ni karayijya, njye ndabizi, aka karayijya ndabizi neza. Iyi si iturufu se? Shyira iyo bwana nyijya. Nese turufu ijya bwana? Iyi turufu ijya bwana nyine. Nibibaho. Dufite iturufu y'akaro kandi ifite akaro ka gatanu. Gakine, kina niwe urakina bwa mbere. Ninjye urakina bwa mbere kandi ariwo wariye Si bwana. wowe wariye se? Aha. Ikintu gihari rero Noneho sasa. Sasa. Hano no kwambaranya nono sasa hano uri buze kwambaranya washyizeho akaro ambo. N'umutima. Akaro n'umutima, aha igizo oya reka, ariko wagwa cya gatandatu reka. Nyongeza, nyongeza, nyongeza. Oya, iyi yizane, iyi ifite amabara, amanota menshi. Kanguhe cya gatandatu cy'icyose, iyo ni iturufu ariko nta kibazo iyi ubwo se nakuriye. Oya. Oya, nubwo ari iturufu yigeze nta kibazo, igihe nta kibazo afite. Njyewe icyo nzi cyo nuko ngomba kujya zino mari, izi mari ugomba kuzizana zose nkazirya, kandi ntiwibeshye ngo uzane imari y'iturufu, witonde uzane imari zitari iturufu. Kina. Ni kare wowe wariye. Nijye uri gukina. Wowe uri gukina nyine, okay. Sawa. Nta mari mbonye hano, Imana ishimwe, izi mari ndano uko zigiye zika nta kibazo, ngejeje 40, ubwo nshyizeho nko gutya, njye gukina ebyiri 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 ebyiri, aha uraziriye. Cyane. Nta kibazo. Kuba iri kunjabuka. Kina ndebe. Dore rero werekeweho kimwe umutungo wo. Mfite Oya, gatanu nakoye ko yajya imari. Gatanu. Gatanu. Iyi ni iturufu sha. Buretse. Iyi turufu iri ingarita eshatu z'imari zose icyarimwe. Ibyo ntibibaho. Bitabaho. Weho nakinye kane. Wakinye? Nyina nawe ni iki ngiki nakina none ngo ngushyize. Mu Nawe mazina- nabyemera. Ndebera ye mu makarita, mu mategeko y'amakarita, iturufu ijya Zana ngurane. Unguranira iki? Ndaguha iki? Ntabwo wakina eshatu mu kimwe ngo ugiye Ariko ngusanye. Nanjye nazana cya jokeri, nanjye nkakuguranira ukama ino mari. Njye se hari ikibazo? Nanjye kandi ari ino mari utwari uzana iyo jokeri, twari iyo jokeri. Uzi gusetsa. Nakubwiye ngo ntiwanyuma ngo bikunde. Yego ye. Akira. Reka twe tuzi amakarita, ntabwo watwiba ngo bikunde. Tubare turebe. Manzu bara abazungu. Abazungu nta n'umwe ariko ufite kandebe. Aho watsinze. Imari imwe, imari ebyiri, imari eshatu, imari enye, umuzungu umwe, imari eshanu, umuzungu babiri, imari ibya gatatu bitatu, imari eshatu, ibya gatatu bine, imari enye, ibya gatatu bitanu. Ubwo ufite Ubwo umaze imari bingahe? Kandi nkubwire imari ufite: imari 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, tugasubira inyuma twongeraho rimwe rimwe, 71, 72, 73, 74, 74, noneho 78. Wababonye? 78. Wababonye? Itonde. Barebe. Itonde, ngejeje amanota 78, kandi duteranye ibya gatatu 70 guteranyaho kane ni kangahe? Guteranyaho kane? Kankuri kangahe? 78 guteranyaho kane 82, guteranyaho gatanu 87, guteranyaho kane 91, guteranyaho gatanu 105, guteranyaho gatatu 108, guteranyaho gatatu 124, guteranyaho amanota Iyo miba atatu, uri kubara ntabwo iba. Igihe itatu. Ayo manota atuye mu gihe itatu mu makarita si uko tugira amanota igihe ibiri gusa, none nakurengeza igihe itatu, urukumva ko nta n'imari. Aya ngaya. Aya se ko ari ibyonde nese bya iki kirabara, iki kibara se gusa? Atatu. Abiri abiri, ane ane, arindwi, umunani, icyenda, 10, 11, 13, 14, 18, 19, 20, 23, 27, bara n'ibyo bya Ibi ngibi. Bara n'ibya gatandatu. Gatandatu teranyaho kane. 10, 16. Iyi ni imari. 37, 38, 9, 40, 43, 46, 47, 48, 99, 54, 55, 56, 60 guteranya jokeri. Jokeri kandi buriya jokeri ibara rimwe, buriya jokeri ni Ibara rimwe gute? Jokeri. Ntabwo nakuriye. Wandiye gute ngejeje igiti? Igihe itatu se mu makarita agaba. Itonde, ducange nanone. Hano nakuriye, kandi iyo umuntu ariye bituma imari noneho batazigerekeranya. Uri kumva neza? Ubu ninjye ugiye gucanga, nako reka nkweho, reka nkocange. Nywa. Ni wowe uracanga, nako tabanga nakwibye ngo naguhe bya jokeri. Canga. Canga vuba vuba. Urasetsa. Canga, canga vuba vuba. Ibyo bintu canga. Kudasitopesha. Sitopesha ibiki? Canga, shanga, canga za mata. Cyangwa se ibyo byose tubikina? Igihe tugiye gukina amata. Byose. Wowe buriya wanyibaga. Dushyiraho n'amafaranga noneho. Dushyiraho n'amafaranga. Urashyira aha ngaha, urashyira aha ngaha. 500. 500 ntabwo bakina mu makarita. Bakina ngahe? Dukine mu matatu none ndabe niba unyiba, nimba utanyiba nibwo turashyira amafaranga. Na byose mbicange sha. Shyiramo n'amacumu. Noneho ururambaranye. Uri kumbwira ngo uri kunyiba njye, ariko shawe urafite nanabivange, nanabivange. Bicange. Sitopesha, sitopesha. Stop. Sitopesha, stop one. Iyo ni stop ya mbere. Stop. Stop ya kabiri. Stop. Zani izo Uri ngizo. kubinyanyagiza se? Zani izo ngizo, ibyo bibanza bijyemo sha. Zana, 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 zana sha. Bicange sha. Uri gucanga urebamo, uri gushaka kunyiba. Ntabwo nakwiba njye, nakwibira iki? Stop, hagarika. Ehe. Ubwo turapatoreye kangahe? Tugiye gukina amata. Byose bitondeka. Aha, byose kandi bitondeke. Aha, turahagarika kangahe? Byose bitondeke. Tonda nyine, njya mbitondeke. Eh, ibyo urimo kutabizi neza. Wahimbye unyiba Ariko ntinakuvuga ko njye kinyoteri bapfa kunjya gutya, ariko urasetsa njye. Ndakubwiye ngo ngiye buriya no twagiye gukina amakarita hanze. Urumva? Tugiye gukina n'ikarita y'Ubuganda, iyo utwaye kari iyanjye. Katugurane. Yeee, ufate umuzungu umpe kinani, mpereza umuzungu wanjye. Dana sha, uri kumpa ikinani, njye nashyizeho umuzungu. Komeza. Ushingiye ku ki? Wowe ushaka kumpa umuzungu ushingiye ikinani, ukampa ikinani ngiye ku muzungu. Yawe nawe, dore iyi ni iturufu, jokeri niyo Iyo turufu. niyo yanjye. Iyi niyo jokeri. Ni iyanjye nyine. Kandi ni iturufu. Aka ni agaki? Iyi ni iturufu. Ni agasiga. Iyi ni iturufu, jokeri ni iturufu. Ah, dore ko wiba, jokeri niyo turufu. Ah, Reka ndebe. manze mbirunde ku murongo. Cya gatatu, cya kane, imari imwe, igicumi, Kane. icyenda, ikinani, ikijokeri, igitima, Ikijokeri kiri? ikigatandatu, ikigatatu, Ikijokeri kiri? ikigatanu, icyumunani, igicyenda, ikigatanu, none ikikabiri, ikicyenda. Imari zose uko zifite. Wanyibye. Imari zose uko zifite, ko nta bwana nabonyemo. Ko ngenda urambwira ko ntakiri umukino, nta na bwana nimwe mfitemo. Ubwo Ntabwo wayibye. byakunda. Nibura wenda nakamenya uko afitemo bwana enye. Uri kumva neza? Bwana imwe y'umutima, bwana imwe y'igipiki, na bwana imwe y'igitiyo, na bwana imwe y'umutima, n'iy'akarimi, n'iy'umusaraba. None njye ko nta na bwana nimwe afitemo, zose urazifite, ntabwo nakemera rero nanjye. Ubwo wakina wenyine. Ni gute se njye wame nta na bwana nimwe afitemo? So wacanze. Ariko ni wowe. Kuko wacanze njye wagutondeke, kandi none wacanze unareba. Ninde wahagarika? Ninde wahagarika? Wahagaritse se kugira ngo ubwana zose zize iwawe? Nako ngo ducange ubundi indi nshuro. Duke. Mfite amakarita angahe? Ayo watanze si uyazi. Nta na bwana nimwe ufitemo. Reka, reka, fata iyi no gatanu umpe indi bwana. Fata iyo gatanu umpe mabwana, mabwana. Ntabwo nakemera gukina nta bwana mfite. Akira kabiri, uri kuregekera mu makarita muyashatse. Iyo ushatse tujya kabiri, nayemera kuri gatanu. Mabwana, bwana niyo ijya n'ibara nyinshi kandi ikajya nyinshi. Mabwana yizana iyi ngiyi iriho za a. Iyi ni ubundi, iyi niyo mpamvu. Wayiki. Iki cya kane ndashaka ngurane. Ndanze. Ndavuze ngo mama seti. Wayikinye. Cyangwa umpe mabwana. Kumva neza. Wayikina. Gikina unagikina, ahubwo njye ni gushaka ngo umanze unguranire izi nkarita zitajya. Zana ayandi nkwaye nkwereke wowe. Mama iziki? Zana ayandi nkwaye nkwereke wowe. Uwuma iki kandi mfitemo n'ibindi bintu by'ibyondi n'ibindi. Iki kinani, shaka indi jokeri y'umama. Mama jokeri. Ubwo ndi kukuki. Mama jokeri. Mama jokeri. Iki gicumi nacyo ntabwo kijya. Shakamo indi mari. Undundira ibitajya se kugira ngo bigende gute? Njye ibintu bitajya njye ntinakina mfite ibintu byinshi bitajya. None se urama ibitajya kandi wabitondetse kugira ngo bigende gute? Nawe nabyemera nanjye. Iki cya Kina dukine. Iki cya gatatu cyajyane. Iki cya gatatu cyajyane. Ibyo birandeba. Fata iki cya gatatu memo se. Mama se. Ntabwo nakemera. Zanira bwana mutima. Ndakuguranira icyuma. Aki. Mwe cya gatatu cy'akara wangaruza icy'umukara none. Ngaruza cya gatatu cyane cy'umukara nawe utwara icyo. Aki. Ngoma b'iki gipiki. Mama cya gatatu cy'igipiki we. Ndanze. Iki ngiki gitera umwaka. Iki ntabwo. Zana ndebe imwe uri bunguranire nanjye nkugurane. Reka ndamwereke ikindi. Iki kinani mama jokeri yindi. Umaye ikinani cy'imikara. Yavuze ngo miyosete. Rakasha. Miyosete. Gira dukine. Uyu mukino ntabwo apfa gukunda. Ibi bya gatatu ntabwo natangira umukino ufitemo bya gatatu byinshi. Bya gatatu byinshi se bitatu. Kandi ndebe bya gatatu ufitemo kimwe, bibiri, bitatu. Ariko ye. Iki cya gatandatu nacyo ni icyondo. Ibi byondi njye nawe nabikinana nabyo. Kamwereka ibyo ngiye kuguha. Mama zabwana cyangwa se sete. Kamwereka ibyo ngiye kuguha. Urama ibihe bitajya. Mama sete cyangwa se mama zabwana. Kamwereka ibyo ngiye kuguha byinshi. Iriya bwana mutima ndi kureba. Kandi birajya. Iriya bwana mutima ndi kureba hariya. Ibirajya. Hamwe nawe toranyemo ibiri buge. Ngo twahinduye umukino. Kibi. Cya ego ye. Umaye ibicumi bibiri na bya gatatu na bya kabiri na bya kane ngo ni ngo birajya ibise bigiye. Uteranya umva amanota arimo. 10 ebyiri se 20. 20 nyine kubyo. 4 24 2 23 3 29 9 nayo ngayo nayo. Aya garajya. Cyane. Na. Nanjye izo mari ndazijya nkoreshe za kabiri none nawe gira kino. Nongere n'urundi rucu. Naruzane pe. Bakwa rurajya imari yawe. Ntacyo. Ngaho shyiraho. Duyare rukina. Shyiraho. Vuge ngo ibicumi bibiri na jokeri ntabwo birya. Nakuretse. Itonde. Ibicumi bibiri na jokeri ntabwo bijyaho. Jokeri ntabwo ijya. Kino. Nani soni. Nese uyu ireba aka kagabo gacanye kuri jokeri. Aka kagabo kajuranye kuri jokeri. Icyo ko kibara rimwe se. Ariko kabara rimwe gute aka kagabo kabyibushye ukumva aka ngaka wowe wazanye aka kantu gafite imitwe icuramye. Jokeri irakarya aka ngaka. Ibyo byo kuvuga ni ibi. Gira shyira haya. Shyira handi nawe. So wariye. Njye nariye nye. Kinariye. Ko gukina mbere n'uburenganzira bwanjye 2 3 4. Ndazikina zikurikiranye. Gishyiraho. 2 3 4 nabwo. Nashyizeho 2 3 4 nibwo nakinye 2 5 9. Amanota 9. Shyiraho. Nyine abana gatanga bidahora nabo nakuriye nabo. Yego ye. Cya gatandatu n'icy'umunani. Nakuriye. Kaduteranye turebe. 8 guteranya 6 14. Hano njye mfitemo 9. Uzi ko wandiye mwe wandishije 3. Ntacyo shyira ahandi nanjye kumwe. Nanjye ijya mu byo kuvugisha sha. Mfite bya jokeri byinshi. Mfite bya jokeri byinshi ndakugira ibyo byo kuvuga byo simbizi. Shyiraho. Ararara. Ako ko biri kuguruka. Arewe. Igicumi ayo nangahe? 7 3 10 18 20. Igicumi, ikijokeri, igicyenda. Igicyenda na cya gatanu. Aya gareta gagino mari. Ukumva ino sete ikijokeri cyane ari. Ukumva neza. Ibyo byo kuvuga sinzi byarege. Kina. Ntakinye shyiraho ndakina nkurikiranye nawe. Ukurikiranye gute kandi wariye? Shyira ariko ndebe niba uzanamo imari mitenye. Ibyo byo kuvuga ni ibi. Warashaka kugira ngo nyine mbere uhite ujya imari zanjye. Nawe azana imari mbere nanjye mite nzi. Ibi bintu bya kabiri bya gatatu njye nabikina Kina. Ntabwo ibyo cyokoze nabwo igicumi kimwe. Aha ndakina igicumi kimwe. Gute? Uri kuzana ibintu bya gatatu. Ngeza n'ibintu byinshi uzane kimwe. Ntabwo nabyemera. Bya gatatu na bya gatanu. Waba wanyibye. Ari byo nanjye nagaruza izindi mari zo nakinishije mbere nkazijyaho. Zizane. Cyangwa se nkakina intwari n'ubwana y'umutima. Ngaho reka fata ikindi cya kane. Nditoranyirizamo n'imari. Uratoranya he? Fata ngo fata niki? Sibirangiye. Katurebe. Abaya wapisha. Urimo guhungisha. Reka nkuremo imari. Reka nkuremo imari. Katurebe, Reka nkuremo katurebe. imari. Katureke Iyi mari nditoranyiriza. nayo nyiguhaye mana. Kankuremo imari nk'izo ngizo. Oya. Ah, wapi? Nawe zana iyi mari noneho. Abazungu se? Zana iyo mari. Yo sigaranye. Kina, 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 kina. Shira, shira. Keraho. Ndakina nkurikiranye. Nawe kina mbere nkuru. Ndakina nkurikiranye nawe. Zana izo mari. Zana izo mari nanjye. Zizanira iki? Zishyiraho Wowe ko uzifite? Nta kibazo. Zino bya karindwi. Nta kibazo. Ikindi. Kamwe kamwe ntabwo Ikintu byakunda. cyanjye Shyiraho imari bundi zose zizire. Ibi bintu ushyizeho ntabwo byakunda. Reka dukine amakarita yose dufite icyarimwe. Koma neza. Noneho turebe agarage yandi nanjye nkuge. Koma neza. Ufite imari zingahe? Ufite imari zingahe? Kina. Ndakubona ngo ufite imari zingahe? Njyewe na tele nasa yanjye. Ayo ni ayanjye na kinyabiri. Ni ayanjye. Ni ayawe ariko ni atatu da. Atatu guteranyaho kijana. Aha, tubara. Iki kibara ngahe? Wowe njya kuzana imari Iki gusa. kibara atatu. Ariko njye mfite imari gusa. Dore mfite imari zirindwi. Wenda na Imari se yo mu byondi ba, imari yo mu byondi ba, iyo ngiyo kare mu byondi. Mbese ni ibyo. Iyo kare mu byondi. Shyiraho. Reka nzishyire zose. Tubare. Ariko nakuriye, nakuriye. Wandiye ute? Narangije kukurya byarangiye. Nta kibazo ubwo warangiye kunjya nanjye twara ibyo, nanjye kanwara ibingi, nanjye kanwara iki ngiki byarangiye. Nawe rero ubwo twara ibyo ngibyo, nanjye kanwara ibi byarangiye. Ibyo byose niba utwa Si uko bitangiye cyangwa waba dusubiremo. Ndasubiramo mu biki? Nanjye ndagiye urambwira iki? Uragiye. Twara amakarita. Umugore arakwica. Twara banyica. Kubera kusiga isombe wayisekuye. Ese wowe washotse? Kagenda ndamubwira araza kukureba muravugana sha. Ni kuri bumubwire. Baye ngiye paka. Ubwo warashakiye. Ngaho kubera ko wazanye akangaka kumva ngo tujyane nkwereke ahantu tujya. Sibyo? Namanze mbika mama ibintu cyangwa tubisiga. Aho bashyiramo n'amafaranga. He? Tugere nkwereke ko bashyiramo n'amafaranga. Muri rwa runtu rumeze nka runkuru radiyo. Reka nkwereke ikintu cyiza kurushaho. Tujye gukina akadege. Sawa. Nibyo bizana byo gukina akadege niko katiba. Ibyo ngibyo wanyibaga ukampa ibigarashi n'iby'icumi gusa. Niko byakora. Ariko uyu mukino si wari uryoshye. Wari uryoshye ariko wanyibye. Nakwibye ute? Wowe tugende tujye gukina akadege.